irijwi n'aya mashusho urabyumvukana bireba kuko uriho. Gusa umunsi umwe uzabyuka nta kintu na kimwe wumva, nta kintu na kimwe ubona udahumeka, ndetse ntabwo uzaba uzahuri, uzaba wataye ubwenge. Icyo gihe uzaba wapfuye. Abazaba bakuri iruhande nibo bazabimenya, ndetse uzaba ari umunsi mubi cyane kuri bo. Twese urupfu turarwanga, ruragapfa narwo rwumva uko bimera. Ubundi ni gute urupfu rwageze mu bantu? Amateka n'ibitabo bitagatifu bivuga iki kuri iyi ngingo? Ibi byose nibyo tugiye kuramburira hamwe mu kiganiro amateka cy'uyu munsi. Ni kiganiro cya Genesis TV. Gye tugiye kubana nitwa Beric Munyeshyaka. Mbahaye ikaze. Abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye bo ntacyo bakizi, kandi nta ngororano bakizeye kuko batakibukwa. Aya ni amagambo yanditswe muri Bibiliya Ntagatifu mu mubwiriza umutwe wa 9 umurongo wa 5. Atubwira ko abazima turiho, wowe nanjye, tuzi neza ko tuzapfa, gusa abapfuye bo ntacyo bakizi. Yaba amasomo bize muri za kaminuza n'ubumenyi bari bafite byose byapfanye nabo. Aba ntibakibuka umubare w'amafaranga bari bafite kuri konti zabo cyangwa imyenda bari bafite. Iyo upfuye ntacyo wibuka nk'uko Bibiliya bivuga. Ariko se ni gute urupfu rwageze mu bantu? Mu itangiriro igice cyaho cya kabiri umurongo wa mbere ugera ku wa gatatu hatubwira ko ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa. Ku munsi wa karindwi Imana yarangije imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze. Imana ihumugisha umunsi wa karindwi, iraweza kuko ariwo Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose. Nyuma y'uko Imana yasoje kurema byinshi mu byo tubona ku isi, yaremye umuntu, ndetse hari ibyo yamwihanangirije, yaje kubirengaho, ndetse hasobanurwa ko ari naho urupfu rwaturutse. Bibiliya itubwira ko kandi akatsi kose ko mu gasozi kari kataraba ku isi, n'ikimera cyose cyo mu gasozi cyari kitararuka, kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura ku isi, kandi nta muntu wariho guhinga ubutaka. Ariko igihu cyavaga mu isi kigatosa ubutaka bwose, Uwiteka Imana iri mu muntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba, yishyiramo umuntu yaremye. Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Umugezi uturuka muri Edeni unetesha iyo ngobyi, uwo mugezi uvamo wigabanyamo ine. Umwe witwa Pishoni ari ugose igihugu cyose cyihavira kirimo izahabu, kandi izahabu yo muri icyo gihugu ni nziza. Iyo niho hari ubushishi buva ku giti bwitwa Budola n'amabuye yitwa Shoham. Undi witwa Gihon ari ugose igihugu cyose cy'Ikushi. Undi witwa Hidekeru ni uca imbere y'igihugu cyitwa Ashuru. Wa kane witwa Ufurate. Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko ku giti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Ibi tubisanga muri Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro umutwe waho wa kabiri umurongo wa 5 ugera ku wa 17. Hatubwira uburyo Imana yaremye umuntu ndetse ikamuha ubusitani bwiza bwitwa Eden, gusa ikamwihanangiriza kurya ku giti kizatuma amenya icyiza n'ikibi. Korowani ntagatifu muri sura Al-Imran aya y'ijana na kabiri avuga ko abizera Allah bose bakwiye kumutinya, kandi bakamuha icyubahiro bamugomba, ndetse bakazakora uko bashoboye bakazapfa ari abasilamu. Yaba Korowani na Bibiliya byose bidusobanurira ko tuzapfa, ndetse bizi ko urupfu ruriho, ahubwo bitugira inama yo gupfa turi mu biganza byiza. Mu gushakisha igisobanuro cy'uburyo urupfu rwaba rwarageze mu bantu, turabisanga bifitanye isano n'igihe Imana ifata umwanzuro
wo kurema umugore. Byagenze gutya. Kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita. Kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ariryo ribizina ryacyo. Uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu buticura, arasinzira, imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu. Aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye, aka ni akarako mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Kandi uwo mugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa, ntibakorwe n'isoni. Adamu mbere y'uko abana n'umugore we Hawa, benshi bita Eva, yabanje kubana n'inyamaswa n'amatungo atandukanye, kuko Hawa yaje nyuma y'uko Imana yaremye inyamaswa n'amatungo, ndetse umugabo we yarabihaye amazina. Muri izi nyamaswa imwe niyo yaje kuba inkomoko y'urupfu. Uribuka ko Imana yari yarabujije Adamu kuzarya ku giti kimwe yababujije, kuko iyo yibeshya no gupfa bari kuzapfa. Ibi rero baje kubirengaho. Dore uko byagenze. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'izi Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza, mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari icy'igikundiro, kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti uri he? Arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa n'uko nambaye ubusa ndihisha. Iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze icyo ni iki? Uwo mugore arayisubiza ati inzoka yancukashutse ndazirya. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose. Uzajya ugenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe. Ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda. Uzajya ubyara abantu babara, kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara. Na Adamu iramubwira iti ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije kutazakiryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa, iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuva mugombye kubiruhira, buzajya bukomereramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Urinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka, kuko ari mwo wakuwe. Uri umukungugu, mu mukungugu nimuzasubira. Uwo mugabo yita umugore we Eva kuko ari we nyina w'abafite ubugingo bose. Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore w'imyambaro y'impu irayibambika,
Uwiteka Imana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi. Noneho atarambura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose. Nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri ya ngobyi muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo. Nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba, ishyiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo. Nyuma yo kurya ku mbuto z'igiti cy'ikiza n'ikibi, aba bakurambere bacu Bibiliya isobanura ko bamenye ubwenge, bakamenya ko bambaye ubusa, niko kubaho ibibabi byo kudodamo imyambaro yo gukinga ubwambure bwabo. Imana imaze kubona ko umuntu amaze kumenya ubwenge akamenya icyiza n'ikibi, byarashobokaga ko azarya no ku giti cy'ubugingo akabaho nk'Imana, akabaho ubuziraherezo. Ibi byatumye umuntu yirukanwa muri Edeni, aho yaryaga bitamusabye guhinga. Atangira kugirwaho n'imibabaro, arasaza ndetse n'urupfu rugera mu rubyaro rwe, ndetse nawe ntirwamusize kuko Adam bivugwa ko yapfuye afite imyaka 930. Muri make ntiyanamaze n'umunsi umwe, dore ko umunsi umwe kumana ungana n'imyaka 1000. Urupfu rwazanwe n'umuntu umwe. Adam wemeye kurenga ku itegeko Imana yamuhaye, akavuga ko yashutswe n'umugore, umugore we nawe akavuga ko yashutswe n'inzoka. Kuko bimeze bityo, nk'uko ibyaha byazanwe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha. Ibi biri mu Baroma igice cya 5:12. Muri sura Al-Muminun adusobanura ko igihe urupfu ruzaba rwegereje abanyabyaha n'abahakanyi, bazatakambira Uwiteka bamusaba kubarokora akabongerera iminsi ngo bakore ibyiza. Gusa ibyo ntibizashoboka. Korani dusobanura ko urupfu tudashobora kurwirinda, ndetse ko uwo waba uri we wese udashobora kurwihisha, n'ubundi ruzagera kuri buri umwe. Ndetse dusobanura ko Imana Allah ari waremye ubuzima n'urupfu. Kubashyingura abantu, gutwika imibiri nabyo ntibyemewe, birabujijwe muri Islam. Korani buza gutwika imibiri y'abantu bapfuye, ni kimwe no kwiyahura, byose birabujijwe muri Islam. Ibi bisobanuye uburyo ubuzima n'umubiri wa muntu ari ikintu cy'ingenzi cyane, kandi ko bikwiye kwitabwaho kabone na nyuma y'ubuzima uwo muntu yapfuye. Umubiri ntugomba kwangizwa mu buryo bwari bwo bwose.